banga baratwize tubigenderaho ugasanga hari ubwo birangira bifashe hiti hari nabo bifate na hiti ku mazina y'ababyeyi ariko nari yise birafata umuntu ako kuyikaramya nta kibazo wabitekereje gute guhita mu ryo zina bamenya nashakaga umuntu z'ibintu bihagazeho neza kwa biziho ndara kwisanisha n'umugani w'umunyarwanda ubwo ati abantu bigize abamenya nabo naje ndi bamenya kugira ngo nigire bamenya ubwo rero najya nkosora iki kintu undi uzaza yigira nkanjye ubwo azaba yigize nkanjye sazaba ari njye ubwo nari bamenye nari mbizi ibyo nari mpagazeho hari icyo nari bimaze guhindura bimaze guhindura sosiyete ku kigero cyiza aho ibyo nari nzi byatumye benshi bahinduka ni gute byagenze bite kugira ngo winjire muri filime nta kindi kintu wari ufite ukora cyangwa se nuko wabonaga bikenewe nari nyifite nkikora nuko nabifatanyaga n'ibindi bigiye bitandukanye n'undi umushoramari ujyanye na bizinesi ijyanye no gucuruza ibya telekomunikasiyo ariko n'indi ni umunyamakuru byose mbikorera cyarimwe rero ndavuga ati se ko umunyamakuru icyo ashinzwe ari gutanga mesaje ndetse no guhitura ibyo arimo arabona muri sosiyete ese niyo nzira yindi naca nkabona umubare nyamwinshi nizeye neza ko nkurikiye kandi ndi kumwe nawe niho rero natangije gahunda yo gukina filime ku giti cyanjye mu gihe cyashize ariko zimwe zikagenda zimuhombera izindi zikagenda zinyungura rero naje gutangiza abamenya bamenya niyo nabonye yakomeye cyane ko na YouTube yari imaze kugeraho abantu benshi cyane b'abanyarwanda bayikurikiye bihita bifatira aho ngaho rero mesaje nashaka kuzatanga nambinyuje mu itangazamakuru mbona kwinyuza mu kanyuma kanjye byarushaho kuba byiza nanjye nkidagadura rero niyo mpamvu navuze ati reka mpimbe ibyanjye mbinyuzemo ibyanjye kandi byaje gufata mbona n'abakiriya banjye bivuze ko uri na rwiyemezamirimo mu bijyanye ubundi rwiyemezamirimo bya filime cyane kimwe cyaje kudomina ikindi bivuga ngo filime yaje kugenda irusha bya bindi byose kandi filime iza no kumfasha kuba bya bindi nari ndakora ngomba kubyamamariza mu byo ndimo ndakoramo ubu urumva ko byo nashuzanya by'ikoranabuhanga mu itumanaho ndacyabikora gake n'iby'ubwubatsi na ko ibyo nize civil engineering nayo ndacyayirimo ariko mu bikorwa byanjye mpana gukorera abandi byanjye igiti cyanjye ariko filime ikaza ku mwanya wa mbere dukurikije ibyo uvuga n'ubundi warize kaminuza ndetse utangiza n'iyo filime bamenya ariko iyo uyirebye ugaragaramo ukina nk'umuntu uciriritse umuboyi n'ibindi bikorwa bimeze gutyo kubera icyo yahisemo gukina nk'umuntu uciriritse kandi ari wowe washinze bamenye ubu nashaka kwerekana sosiyete nyarwanda bamenye atajyamo cya gihe ingo nyinshi cyane zitangiye kugenda zigira ibibazo umugabo yakubise umugore yishyuye ese bamwe bahise babigenderamo ngira ngo abantu benshi ari agafoto babo nyize gupostinga ari nabyizanyingishe ku mudizayina umwe w'umuhanga nerekanye umugore n'umugabo be bararwana bafite icyuma bose barakirwanira ariko bafite akana k'agahinja gato gateretse hasi amaraso yako yabunga bino kiva mu ntoki zabo yamara kugwa ku gahinja rero nza kubona ko hari ibibazo bivuka mu rugo ariko bamwe bakabigiramo ibibazo nk'abana rero naje gutangira kwerekana uko urugo ruba rumeze uko n'urugo rugomba kuba rwagenda ku murongo nyakuri rero nza gushaka mu rugo ubundi ninde mu rugo ubuze byinshi kuruta abandi bose rero naje gusanga ari umukozi wo mu rugo ubuze byinshi ni wangu uri mwabuja agiye ku kazi bose akajya ibyo asigara mu rugo umukozi arabimenya iyo babuja asigaye bose yagiye umukozi ni ibyo mwabuja agize ndetse n'ababyeyi bose bagiye umukozi asigaye amenya iby'abana barimo iyo urugo rumaze no kugenda umukozi iyo bugenge neza asigara mu mvugo nk'iki gihe asigara aca akazi urugo rwose niyo twasigaga byasigayemo urwo rugo rero umukozi wo mu rugo rukana atabizi niwe sekereteri w'urugo buriya umukozi umufashe yamenya byinshi byabereye mu rugo ko baranumviriza usanga ibyo njya numvirije yamenye bitari kuba abandi bamenya rero niyo nabyo bateka mfata uyu muntu niwe uzadomina uru rugo rwose mpita rero mwita bamenya umukozi wo mu rugo yitwa bamenya turi rero zose zitangira kwibamenya kubamenya ni filime atangira ari umusebateri n'umukozi mu rugo bose wangira umusebateri yazanaga mabuja atari umugore we nabonaga ibyo bagabo arimo mabuja yaje kuba umugore we nza kwishakira umukobwa nanjye nshaka ngo nigiye mu rukundo kuko nabonaga bose ntanuze urukundo kuko yamaze kurongora bose atamwita agapapu naho undi nabyo nabo baramutwaye abagize abagore babiri rero naje kumenya yanyambuye umuntu nzi amateka ye aramutwara urumva rero inzu bose atunze kugeza ubu ngubu
Njewe nzi n'umugore we yazanye ndezi nzi na boss. Naneho mu duce twose wakinye muri epizode zose mwagiye musohora nakahe wumva kakuryoheye ku buryo n'umuntu udukurikije ashobora kongera kumva? Twinshi twari tumeze neza ariko hari ako abantu bagiye bagarukaho cyane. Hari ntako nakoze njya kwa kinkari wango habara mabu ya bosi nashatse kwesha ku bosi kubesha bosi ngira twite ibintu bari z'umuntu twite bashya mu test de grossesse akoro kashimisha abantu ko hari ahantu remo ndaki nkari nimo ndavuga mu cyarabu ndi mu kinyarwanda ariko umugana no benshi bawugize ngo ndi mu cyarabu nakasira mu benshi mu konta alaka go umugore nkari nazi mwasi yanzu nyinyi ngiye ndamubwira ati ko hanjye umenya yuko ugomba kumenya ariko nk'abasilamu ko nabonye ari umusilamu kaza ngiye kuzaka ko ntahagaze ku muhanda umunsi wose ndabagore bose bancaho kugira ngo nze ku mugore utwite ubu naguhera umusilamu kazi ndabika nkoresha icyarabu kugira ngo n'umugore namubwiye ati ariko mugore wambabariye koko kumenyari ngaho banza urebe inkari nabwo ugiye kuzinyara mu buzima busanzwe zikagendera ubusa ngenda shaka inkari zituze n'ikiyiko nkagwa amafaranga ibihumbi cumi bitanu murazi inyuma mbazinyara ni kano gacupa si kano gacupa si gatoya ariko dore n'umusilamu utuma umusilamu hari ikintu cyiza tugomba kugera twese hari umugani baca bakavuga ngo ayo wayiti kaswayifa iza wakiti katwaka ngo igihe ni nk'inkota ugoswe kitakigukata reka kunkinda rero kandi rero n'undi mugani mu kinyarwanda baca kugira ngo dufatanye bajye bavuga ngo uhitwa faturuka rero mfasha nanjye mbese kino gihe ndimo rero ku gace bageze ngo ndavuze ngo uhitwa faturuka ni icyarabu kandi iyo mvuze ngo uhitwa faturuka mu kinyarwanda rero nshyira mu mugani urimo n'akandi bakunze nazanye agatoto mu rugo ndimo ndakemeraho akana ko mu rupangu tuba duturanye keza cyane njya mwumvisha ko hari mu ruganda ari urwo mbere mu mukozi ndimo ndamubwira rero ariko umukobwa we wowe uragira ngo njyewe ntabwo ndi umuntu ukaze ubundi iwacu ngiye twe turi n'abakerega kuva kera uzabaza abaturanyi b'iwacu kandi buri wese waba yaranyuze munsi yo mu rugo azi amateka mu rugo rw'iwacu kandi uri umubozi ngewe ndi umwe mu bana bavutse bakajya bakubita peferanse nariye peferanse my friend monami bankubise peferanse nansuka y'inshyushyu ubwo mama akahita azakata ateka capati hasi bakazimpfukamishaho nkajya kubona nkabona akozanye piza akazimfatisha nafata piza ni mu gihano my friend sinzi iryo gihano bambaye gikomeye bigeze kuba amandazi abiri ndayafata mu gihe cy'iminota mpfukamye kuri hambaga ndavuga ati mwana we urwo ni rwo rugo twari tubayeho mu rugo urumva nari iwanyu wewe wasanga baragupfukamishaga mu bishyimbo bakumenya n'amininwa uyu murazana ibyo ngibyo ngenda umwana wakubiswe peferanse none gukina filime nk'izi ngizi hari ubundi buhanga bisaba bisaba ubuhanga buriya komedi itandukanye ya fikishoni kuko komedi isaba ko umenya neza ko abantu izabasiza kandi mesaje ikagenda ni ukuvuga ngo komedi ni ikintu gikomeye cyane ni ugukina ibintu uzi neza ko ari shuwadiyo kuba byakugira byakugiraho ingaruka nziza kandi abantu babiri bakabona mesaje bikanabasetsa none ubu ngubu yagukuye he kugejeje bamenya yageze ku rwego rwiza cyane ahantu bavuga ngo bamenya ikigo ni ikigo cyo nk'uko nanjye kubivuga kera nyikora mu itangazamakuru nagiye kwaka twashaka kugira ngo tumenye airtel ukuntu itanga publicity nyinshi mu itangazamakuru kugira ngo izagire izaduhe izaduhe kontra wenda mu kiganiro cyacu gitere inkunga ikiganiro ariko tuyirukanka biratunanira kugira ngo tubone n'umuyobozi wa airtel ushinzwe ibintu byo kwamamaza turamubura tuyitahira rero nangije bamenya mvune ikintu niyo mvuye mu itangazamakuru hashize nk'umwaka nitangije wa muyobozi mwirukanse imyaka myinshi niyo nyihamagariye nagiye kwa murenge yamamagaye nawe bati basome nimero y'umuyobozi wo muri airtel atabona amagambo ndagukeneye ninde si ni runaka ushinzwe iki ninde muyobozi wa airtel mu rwanda ndagukeneye mu gihe cy'isaha imwe ko nyuma y'iminsi ibiri ugiye kuba bwana masada wa airtel mu rwanda urumva rero byavanye ku rwego rumwe rundiana ku rundi ubundi brand ambasada wa airtel ubundi brand ambasada wa equity bank ubundi ambasada mu bijyanye no kuvugira abana iki muri polisi y'u rwanda harimo n'ibindi bikorwa by'andi masosiyete menshi ndimo kugira ngo nzamure noneho mu masegonda mirongo itatu yonyine dusoza ni nk'icyo wabwira wenda nka bakurikira filime mu kintu icyo nababwira ni ukugira ngo bakomeze barebe mesaje turimo turatanga kandi bakomeze babwire na bagenzi babo we kureba filime gusa iyo guseka gusa useke wumve ko birangiye ahubwo iriya mesaje ndetse uyikundishe n'abandi ubutumwa dutanga ni ubutumwa butari kubwuhatiriza biriya useke maze ubibwire n'abandi kugira ngo bigende bibagereho ingaruka nziza turi umusemburo w'ibyishimo ndetse n'imbatura mukungu mu koroshya imitima yacu mu guhana amahoro murakoze cyane babiri murakoze cyane inama dufate akaruhuko gato twose